nguhaye ikaze mu kiganiro kidasanzwe cya none aho tujya kugaruka ku mateka adasanzwe ya Tour du Rwanda turebere hamwe udushya twagiye tuyiranga uduhigo n'ikimibare yerekana ese ko twumva ngo Tour du Rwanda yavuye kuri kabiri n'ibice bibiri igera kuri kabiri n'igice kimwe ibi byo byaba bishatse kuvuga iki bibarwa bite ese koko haba hari impanuka zihambaye zagiye zihabera muri irushanwa Ese ubundi yegukanira irushanwa we ahembwa iki ahabwa amafaranga angana iki ibi byose urazi kubisobanukirwa muri iyi video icyo usabwa ni ukureba iyi video yose kugeza ku musozo nokubitse gukora subscribe niba uri mushya kuri uyu muyoboro wa YouTube yitwa X menya